hazabatsinda Kagame yarukuye ku muheto n'ababunza amagambo byari byabananiye n'intumwa y'Imana asa n'uwavuye mu ijuru yatumwe ku banyarwanda ngo yuhagire uru Rwanda. Tantambara turavugana mwibuka kuvugana ryari? Yaciye iminsi na nk'ukwezi kwaba gushize. Ntabwo ari guhamagara ubu ngubu ntabwo ari amamagara. Aha, nk'ubu ngubu yapostinze avuga ngo niwe wivugiye ko yibazaga ati naririmbye kuva 2017 ariko mama Beata bamuhaye inzu mbere yanjye. Ibyo bintu waruziko yabivuzeho? Nabibonye ko yabivuzeho. Ariko buriya Tantambara ni umuhanzi mwiza nawe yaririmbiye igihugu yarakoze rwose, ariko buri muntu wese agira igihe cye. Kandi niba ari umuryango wa FPR mu rwego rw'akarere ka Kamonyi kakoze ibi, nawe ntago azi umuryango wa FPR mu rwego rwa Rubavu icyo urimo kumuteganyiriza, ntago azi umuryango wa FPR ku rwego rw'igihugu icyo urimo kuduteganyiriza. Rero ntacike intege, yumve ko nawe igihe cye kizagera kandi umuryango akorera igihugu akorera kiramuzi. Ntago byamuca intege rwose. Nagusubije cyane, mwifurije ibihe byiza, mwifurije kugubwa neza cyane cyane, wowe dukunda, wowe utwereka ko buri munsi dukurikira, ndetse uyu munsi ni special, umunsi udasanzwe. Ndi kumwe n'umumama mwiza nawe, ndetse n'umunsi mwiza nkuko nabivuze. Ni ibintu byiza, turi no gutaha inzu nziza. Bea, karibu. Murakoze. Umeze neza? Meze neza nta kibazo. Ariko kugira abantu bamenye ngo ndi kumwe nande mu byishimo byinshi, banzu bashyiriraho kazabatsinda. Hazabatsinda Kagame yarukuye ku muheto n'ababunza amagambo byari byabananiye n'intumwa y'Imana asa n'uwavuye mu ijuru yatumwe ku banyarwanda ngo yuhagire uru Rwanda. Mama, Kame aka karirimbo kagiyemo ndahinduka. Yego. Wagahimbye ryari? Karirimbo nagahimbye 2017. Twitegura amatora y'umukuru w'igihugu kuri iriya manda yarangiye. Yego. Mfite umusore twemiriye arimo arambwira ngo ni gashyashya ngo kasotse ngo uyu mwaka. Oya. Ahubwo kabonye katewe inkungu uyu mwaka kugira ngo kageraho kageze, ariko kari gahari na mbere. Yego. Bea, ubundi Bea ushaka kumenya Bea nyawe utari umuhanzi, Bea ninde? Yatsa n'umumama ufite umugore, ufite umugabo umwe n'abana 3. Yego. Tuye muri Kamonyi, umurenge wa Nyamiyaga, mu kagari ka Kidaho mu mudugudu wa Rugarama. Yego. Yatutari umuhanzi, yari umuhinzi. Yego. Akaba n'umuririmbyi. Akaba umuririmbyi, akaba afite itorero ribyina Kinyarwanda riraho ngaho risanzwe nyine, ritari ryo ku rwego rwo hejuru, ribyina Kinyarwanda, kabyinira abageni, kabyinira bahaye nka wagiye guhemba umwana we, umunsi wo kwibohora, umunsi w'ingabo, umunsi mbese mu bintu nk'ibyo bitandukanye. Yego. N'uwo Beata. N'uwo Beata. Yego. Bea. Karame. Aha hantu wisanze wageze ryari? Hano ndi se? Hani wacu wageze ryari? Hano nahageze ku cyumweru. Ejo ku cyumweru nzaba nejeje icyumweru mpari. Cyumweru hari. Niho wavukiye muri no karitsiye? Oya. Wavukiye mu murenge wa Gacurabwenge. Yego. Kagari ka Kigembe, mudugudu wa Rugobagoba. Ni hariya mwanyuze mwatereye kaburimbo mufata uyu muhanda w'igitaka. Yego. Hariya niho mvuka. Ubu ugiyeyo byagusaba nk'iminota ingaho wavukiye? N'amaguru. Yego. Tuvuge n'amaguru. Ndagenda isaha 2. Isaha 2. Ntago ari hafi. Ntago ari hafi. Turaza kuganira cyane ku buzima bwawe bwatangiye, ariko ubu bwanahindutse. Uri muntu ibintu aba yifuza wowe wabigezeho. Ndabeshya? Ntago mbeshya. Twagiye rero. Ukiri mutoya impano yaje iteye ubuhanzi. Impano rero ni karemano. Yego.
kubera yuko mfite papa wanjye nawe ni umuhanzi ni umusizi nawe impano yo kuririmba arayifite ubwo rero n'ubundi nanjye nabyirutse numva ibintu byo kuririmba byo kuba mu makorari mu matorero byambagamo kenshi nkumva niyo byo byiyumviro byanjye nizo ndoto zanjye ndabishaka ndetse nkanabibamo kenshi natangiye kubyina mu itorero mfite imyaka 10 ariko muri korari ho imbere ya ritari ku kiliziya natangiye kubyina mfite imyaka 6 n'irindwi nabyinaga muri kiliziya yego nabaga no muri korari ubu rero ni ibintu nakuriyemo cyane uzi ko ukuntu uvuga no kuririmba byo birahabanye pe iyo ugiye kuririmba ari ukuntu umuntu ahita yumva nyine buri abahanzi muba mukomeye cyane muhindura buriya uru rubyiruko rw'ikigero uvuga ngo vibe uhindura nyine byiyumvira umuntu yari afite ako kanya ubwo rero ukuza uri umuhanzi ubuhanzi bwawe ubugumamo ni ryari wabonye akazi ka mbere mu buhanzi kakaguha amafaranga ukayafata nkawe Beata nta ndirimbo nigeze ubuhanzi yaba mu itorero twagiye tuyabona kenshi cyane ndavuga bwa mbere na mbere nyafata nari mfite korari y'abana nari mfite ariko nkayibera presidente nkayibera n'umutoza tukaba dufite n'ishami ry'itorero ribyina kinyarwanda ariko rikorera muri iyo korari rero iyo korari yitwaga Les Enfants de Dieu nari nkibi wacu noneho tujya gukinira umugeni icyo gihe aduha amafaranga 20,000 menshi ashoboka ndumva ari muri 2001 niba atari mu 2001 yadufashe 20,000 tujya mu bicu nk'abana twabonye amafaranga imana yacu irakuze tuyakorera kandi koko twaranayabonaga twiguje imyenda ya korari twiguje udukweto dusa tuyakura muri abo bageni tubyinira ubwo urakibuka style yari guza ngahe ibintu wari wambaye ibintu twabaga twambaye udukweto nyine ari udukweto twari twaradutse tw'utubarirene tw'udukara ukuntu tunyerera tumeze nka ferime utwo dukweto nitwo twambaraga tumeze nka ferime tw'imikara noneho twagiraga akenda k'agakenyero kadoze ukuntu ariko bafungira hano twambara n'udupira tw'imyeru hano inyuma tugakenyera kandi kantu k'umweru kuri wa mwenda w'ubururu hanyuma tukitega utuntu mu mutwe natwo tw'umweru ubwo ni 2001 yego ubu maze imyaka 23 ry'amafaranga cyane ubwo icyo gihe ufite imyaka ingahe kuko urumva nari ndimo nibaza 2001 ubu turi 2024 nta kibazo ese ubundi iyo witaba yego ubu ufite uburenganzira twagusuye ubu niwe muyobozi wacu nakubivangavanga uri yuhaye telefone ninde ni umwana wanjye wa kabiri Bea ukiri muto se yego uriya musore turareye eka buriya afite imyaka ingahe afite 16 Bea ndakwemeye ariko urabona ko Imana igukunda Imana irankunda abana beza abasore mfite undi w'imfura yego wafite ingahe cyamaye ari ku ishuri we yiga Rurindo muri internet yiga mu kangahe yari yarize n'ubundi mekanike automobile yego n'ubundi yagiye gukomerezayo mekanike automobile cyungo TVET school azahiga umwaka umwe kuko n'ubundi kugira ngo abone impamyabumenyi n'ubundi ni FPR yamujyanye ku ishuri kugira ngo mukuru aho yakoreraga mu garage rya yandagaye ukuntu ubona atari sawa ariko karere kamukuyeho kamujyana mu kigo mama reka mve mu bintu by'itorero twigire hari ibintu uvuze numva mise nkorwaho ku mutima ni iki kintu umuntu ufite umuryango uri mu muryango wa FPR uyu munsi umbwiye ku mwana wawe ko ubari ku ishuri kubera FPR ni iki kintu urusha abantu badafite umuryango babarizwamo icyo mbarusha ni byinshi njyewe ndataka bati ubaye iki nakwitsamura abaturakire umwana ntinyamuna ku mwana dorabuze minerivare bati imporeza n'ababyeyi hano turebe umuntu udafite umuryango abareza buzwamo sata cyane nawe uzarebe umwana w'imfubyi utagira ababyeyi ntagire papa ntagire mama urebe n'umwana ufite papa afite na mama araza akabwira mama ati mama inkweto zacitse mama ati yo mwana wawe ndaguha inkweto yajya kuri papa nshaka igikapu baga yo kujyana ku ishuri akayimo ese wa mwana w'imfubyi abibwira nde
birumvikana harimo itandukaniro ufite umuryango n'utawufite baba batandukanye. wisanze ryari cyangwa se winjiye ryari mu muryango wa FPR? kuva namenya ubwenge nje namenye ubwenge n'ubundi abona narindi n'ubundi mu itorero nageze mu itorero ry'inkuba za Kigembe mfite imyaka 13 n'ubundi ari tubyina muri FPR turi itorero ry'akarere twese tufana umuryango wa FPR n'ubundi kuva icyo gihe n'isandi umunyamuryango wa FPR nta nubwo wanabimburanye nta nubwo wanabimbuza nta n'ikintu wabumbwira ahubwo nta kintu naza nkubwira nta kintu nazumbwira kuri FPR je nayo turasiganye dufitanye igihango noneho igihango cyo ibyiza ni byinshi ni byinshi cyane kuvura umwana ubwo no kuvuga ngo ubundi kugira ngo winjire mu muryango wowe ndumva ari nje mukiri mutoya iyi nzu nziza naje tuyiganireho ariko twitangire ugeze mu muryango rero ibikorwa byagiye bizamuka gute kugira ngo uyu munsi wisange mu nzu nziza nk'iyi wahawe n'umuryango wa RPF? umuryango nagomye kuwukorera ndahukorera mviriye iwacu ngeza inanga nshatse n'ubundi nsanga ntatoro nakiri ko bavuga bati nyamenekeje n'umunsi wa kangahe n'umunsi wo kwibohora turabigenza gute muze abaturage mujye hariya mwitoze ibirori tuzakora ibirori ahita ngenda akaba ari ngewe wa mbere uba osimorare nkahita mu baturage b'imidugudu ibiri bakabahuza tukaririmba tukabyina hakorera umuryango bakavuga ati ejo n'umunsi w'intwari cyangwa w'ingabo zizirizwa hana Nyamiyaga yose nkavuga nti twagiye abaturage nkagenda ndi hose murare nkorera umuryango ntizigama nkorera umuryango nitaye ngo igihembo cyangwa inyungu niyi kuvuga ni umusanzu ku gihugu cyanjye tugende dukorera iki gihugu rero kuvuga ngo natangiye ryari kubona inyungu ibihembo ku muryango ntabwo nawukoreraga ngamije ibihembo umuryango wanjye n'igihugu cyanjye muri rusange gusa byabaye ngombwa ko ubu ngubu bwo ahari biba akarusho cyangwa ari igihe cyari kigeze ngo igihugu nanjye kinyibuke kuko igihe cyose ubiba urabiba iyo bibi byiza usarura ibyiza bibi usarura ibibi ubwo rero igihe cyose nabibiye umusaruro wanjye nibwo ni igihe cyari kigeze ngo abari bwuboneka birumvikana ariko mbere y'uko iyi nziza warumbwiye ko n'ubundi watangiye uri umwana ibikorwa byiza uri mu muryango ubu maze gutora kangahe toranya kubaha mukuru w'igihugu Paul Kagame gutora kane inshuro enye ndakwemeye iwacu natoye kabiri aha ngaha mageze ntoye kabiri yego ubwo ni 2 3 2 karindwi 2014 hari 2017 na karindwi n'ubu ngubu inshuro enye baraza kudukosora ndi kumva giye maze gutora kabiri hari nani nyiri muto ni kane ariko umuntu akubonyera abona uratemba itoto ntago wamenye ko watoye izo ncuruzi naratoye ngewe biragaragaza ko ukiri mutoya yego birashoboka ariko nasi itoto urikuraye nuko mu muryango gusa cyangwa uniyitaho mu muryango nyine no kwiyitaho none so Kasiporo ndikora ndacuze kera na umwana afite 12 iyo rero ugize umwana 12 warishubire afite 12 cyamaye none se ubigenza uteze erega uyu munsi impamvu twakugendereye no kureba n'uburyo wakwigisha abandi ba mama batiyitaho ese ujye ukora Kasiporo sport ndayikora urayikora no kubyina bura ni siporo no kubyina ni siporo n'abana hano hari igihe mbabwira musa n'umukozi dusimbuke tugataruka niyo mpamvu gitemba ito ndazikora cyane umutware we najya bikubwira ko kiri mutoya rwose ntabwo umenye ko ufite abana bangana gutyo nawe ntiyabura kubivuga twari tukiri ku byiza by'umuryango rero ubwo uragiye nyine ugumye kuba osimora ugashyushya abantu ariko challenge wahuraga nazo babantu bakuganirizaga bakakobwa atireka urabizi ko ibicantege bitabura mu buzima nago byabura yego ariko uracabyibuka ni nacyo cyane ushaka n'umwete n'umuhate wo kuvuga ngo nshaka itorero rihoraho kugira ngo nabura haze abakunzi ababishaka babikore kinyamwuga noneho bibarimo atari kuvuga ngo nuko leta yavuze gutya atari kuvuga ngo nuko bavuze ngo mukore ibi oya
babikore babikunze babikore kinyamwuga bumve ko ari akazi kabo. Niba abaturage batabonetse nihaza abaturage 20 wenda tuvuge tugiye kwizihiza umunsi wo kwibohora ku kibuga ku mashuri y'Nyamiyaga rona harimo urugendo abaturage bazasigara bahinga ni mwihinga reka singe ngiye kwihingira wenda haza abaturage 30 babikubitaho n'itorero 60 nibahamagara kidahwe babaturage n'itorero nibivanga bizagaragaza umusaruro. Niyo mpamvu nahise nshaka itorero rihoraho kugira ngo nibura urwo rucantege rube rukeya ahubwo twe dukore nkabikorera. Nirya wari kundizera ko ari wowe rishinze? Ninjye narishinze. Hano? Yego. Amaye. Tumva najya muri iryo torero nkumva. Mugakora nk'imyitozo mpari. Warishinze ryari? Warishinze ryari? Itorero narishinze 2003. 2003 gashize imyaka 11 2021 2023 nyuma ya corona. Ari mu kwezi kwa 7 nabwo baravuga bati guverineri w'intara azazinaha kudufungurira amazi ku mugaragaro. Baramaze gushyira amarobine guca ku mihanda nyine batuzaniye amazi. Yego. Noneho bakabwira abaturage bo mu midugudu ati mwegeranye mukore ibirori musare ukuntu mwabyina mukakira guverineri. Rero birangiye abaturage bariyegeranya baratangira kwitoza ariko noneho ukabona bamwe baraza bigura intege baraza gake gake ariko bakunze baraza bashyiramo imbaraga ndabatoza indirimbo ndazihanga turabyina birangiye bonama abantu bari bafite impano babitse ntabwo nari kubundi ko ndeba tumaze kwakira guverineri birangiye amaze adufunguriye ku mugaragaro ntabwo nari kubundi ko ndeba ibintu mu bishoboye mufite impano mwaje tugakora itoro noneho rihoraho uburyo n'igihe basajya bavuga ngo haje washyitse haje abayobozi bayikiro runaka tuzajya tugaragara nk'itorero n'uwo munsi nicyo gihe twatangiye kugera ubwo dukora itorero. Wari ukiri kumbwira ku by'itorero ariko nanjye ngira amatsiko ndavuga ntibyo ari byo byose itorero twaganiriye nkubaza nti ariko se hari abantu bagucaga intege umbwiye ko utoye manda enye za Perezida Paul Kagame ibicantege byari bihagaze gute? Oya bakubwiraga buriya niyo ujya gutangira umushinga hari umuntu uzakakubwira atari ko urabona uzagera kuki? Iyo akubwiye gutyo se umushinga wari wiyemeje kuwukora urawureka? Ntago nawureka njye. Nanjye rero ntago wanca intege ku byo niyemeje ngo mbireke. Shobora ijya gusimbuka urabanza ugasubira inyuma. Niba niyemeje gusimbuka ahantu nkavuga ni byanze bikunze giye kugerageza nsimbuka ahantu ngo hariye. Ushobora kuzwambira ngo nusimbuka uragwa. Akubwira ariko nabyiyemeje ndahasimbuka kandi kubera ko bindimo nabipanze byanze bikunze ndahasimbuka. Kuko kumbwira ngo urucantege mu bintu bindimo byanjye nakuriyemo bindi mu mutwe mu bwonko mu magufa no mu misokoro ntago wabinkuramo. Urucantege rwo ntirwabura ariko ntago byambujije gukomeza. Birumvikana. Kare nahoze ndi kuri murandasi cyangwa kuri internet hari ibyo bita X cyangwa se Twitter ya kera. Hari umugabo muri campaign mwari murimo witwa Ndandambara ni umuhanzi w'Irubavu. Ngira ngo uramuzi mwari muri kumwe muri campaign. Ndamuzi indirimbo yanjye nizo zakoze mu gusoza campaign. Yego. Muranaziranye none? Mujya muvugana? Ndandambara turavugana. Yego. Mwibuka kuvugana ryari? Haciyeho iminsi nk'ukwezi kwabagushize. Ntago araguhamagara? Ubu ngubu ntago arampamagara. Aha. Nk'ubu ngubu yapostinze avuga ngo niwe wivugiye ko yibazaga ati naririmbye kuva 2017 ariko mama Beata bamuhaye inzu mbere yanjye. Ibyo bintu waruziko yabivuzeho? Nabibonye ko yabivuzeho. Ariko buriya Ndandambara ni umuhanzi mwiza nawe yakiririmbiye igihugu yarakoze rwose ariko buri muntu wese agira igihe cye kandi niba ari umuryango wa FPR mu rwego rw'akarere ka Kamonyi kakoze ibi nawe ntagazi umuryango wa FPR mu rwego rwa Rubavu icyo urimo kumuteganyiriza ntagazi umuryango wa FPR ku rwego rw'igihugu icyo urimo kuduteganyiriza rero ntacika intege
yumve ko nawe igihe cye kizagera kandi umuryango akorera igihugu akorera kiramuzi ntabwo byamuca intege rwose. muhaye piano ni igicurangisho ese ka piano zikugacuranga nkabonye nagerageza ako nawe ndakwemeye umwe mu banzi baba bazi gucuranga piano benshi ababanzi tugira ntago baba babizi ubwo nari nibajije kugira ngo umurema agatima rero kuko we yagaragaje ko yarenganye ko byacitse murema agatima mu butumwa bwawe nka mama Beata mwari muri kumwe nawe muri campaign twari turi kumwe pe ni nawe narateraga igitero cya kabiri agakurikira akanyikiriza niwe nkurikira ubwo rero ntantambara inshuti yanjye mugenzi wanjye muhanzi mwiza mugenzi wanjye ntagire ikibazo pe igihugu kiramuzi FPR iramuzi umubyeyi w'abanyarwanda nzi neza yuko nawe igihe cye kizagera nawe agahindurirwa amateka rwose ntacike intege ahubwo akora izindi ndirimbo nyinshi ibihangano bye bigihanze byinshi bivuga kuri FPR bisingiza FPR byabishimira binarata igihugu cyacu n'ubuyobozi bwiza muri rusange ntajye kure cyane ntatatira igihango birumvikana ndandambara ngira ngo arumvise ndaza kumuhamagara mubaze nawe uburyo yakiriye ubutumwa bwiza umuhaye campaign rero campaign yari imeze neza campaign twumvaga itanasoza sare twararyohewe no kwirirwa tuyigendera tugeze twirirwa turirimba hitamo wogera azabatsinda mbese byari byaratugiye mu maraso ahubwo isoza ntabwo nzi ko tuziyakira ngo twongere twicare mu rugo dutuze twumvaga ari umunyenga twiberamo gusa zose wazigiyemo ntabwo zose nazigiyemo ariko niyo nabaga ntazigiyemo nabaga ngenda karadiyo kari ku gutwi ngenda wumva uko bimeze birumvikana byari uburyohe cyane cyane ku banzi mwebwe mu mwumva n'uriya muziki nutuye tuntu wibuka muri campaign uvuga uti utu tuntu mana yanjye ndakibuka wenda nkandandambara ukuntu yabyinaga akabyina ukajya kubona ukabona kubise hasi amavi ukavuga uti tunyi dusanzwe imwe kabiri gatatu asimbuka garuka garuka ikindi akandi kantu kanshimishije ni umugeni waza akagusezerana na FPR yambaye ivara yashyizeho utudarapo tw'umuryango agenda avuga ati njyane muve mu nzira naje gusezerana ikanza kamera igahinduka ivumbi ntaba fiyadeneri nawe yaranshimishije cyane byagiye bishimisha hariya muri campaign byari byinshi buri muntu wese yabaga ari mu munyenga we ukabona umuntu rwose yakutirije n'umukecuru n'umusaza ariko arimo aragenda afite morale mbese byari byiza campaign yari nziza cyane yari iryoheye amatwi y'abanyarwanda ndetse n'amaso umuntu ahita yibaza nyakubahwa Perezida Paul Kagame yazagayo wari umubonye amaso ku maso bwa kangahe bwa mbere mubona amaso ku maso namuboneye igahanga yego muri mwaka gusoza campaign nejo turi gusoza Kicukiro amaso ku maso wumvise umeze ute byari ibyishimo bikomeye byari ibyishimo byinshi cyane kuri njye ubu uramubonye ndamurabutswe uratahuza mu rugo wabwiye ngo ikisheri wawe umugabo ubwo se wabubwira iki ahubwo njye utavuze ngo namubwiye ngo iki ahubwo ndibuka mva convention aribwo namukoraga mu ntoki bwa mbere naravuze nti rero wakiganzaho ubu ngubu ngiye kwigira umusitari umuntu duhura wese ndagenda mukubita pisi ni pisi kugira ngo ntafungure uyu mugisha ukancika namukoze mu ntoki ngo amuhereze intoki mubwire ni akira nawe ku mugisha w'umubyeyi wacu ndaho ubwo convention ni nyakubahwa baragusuhuje bucura namubonye nzamushyira muri kamera namara gukura ageze nka 18 nzaza kugusura nahabonye urumva uhuye na nyakubahwa Paul Kagame uramusuhuje wahura n'umuntu uti peace and love ntabwo ndi bukore mu ntoki ninde muntu wasuhuje bwa mbere umuntu nasuhuje bwa mbere yego kwiki gipfunsi ni umwana wanjye w'imfura yari hano mu rugo yari mu rugo aho mwabaga yari ari Kigali bahise mubonana naramuhamagaye nibanguka inshuti yanjye duhurire Nyabugogo turi gutaha kora ngaho umugisha nawe ndamuza umuhaye umugisha cyane
ubwa mbere ubwo bawumva no kuvuga atabona icyo uvuga biba byakurenze. Hari ukuntu ujya kumusuhuza ukavuga uti wenda yemeye ko mubwira nti nk'akajambo kamwe konyine. Mama ndimo nkubaza muri confession ngewe buriya nanjye byiyumviro ndabifite nimura namuze nkamusuhuza rutuntu nzamubwira nka president wanjye ariko wowe ni nk'iki yavuga ati nguhaye felicitation aruyimbwiye ariko nanjye ndatekereza nti felicitation ni ibintu umuntu wese yamubwira ndabizi rega buriya nyakubaho n'umuntu ukurikira ibintu biri kuri internet cyane gira kantu mwibwirira kugira ngo mitenza tuvuga kuri iyi nzu nziza. Icyo namubwira cyo nuko mushimira cyane ndanamukunda 100%, ariko nkamushimira nk'umutoza w'ikirenga ari soko tuvomaho akaba chairman w'umuryango wa FPR. Ubwo nshimiye president mitanshimira na FPR. Rero nubundi Beata inkunga yanjye igihugu cyose igihe cyose igihugu kizaba kingeneye inkunga nshoboye kuyitanga nzayitanga, umusanzu wanjye nzawutanga rwose mwimanda muri inyuma nzamufasha twese imihigo igihe cyose tuzahora turi abambere. Twigire ku mpano nziza ku nzu yawe mama bundi aha hantu ino nzu yawe iri cyari kibanza cyawe byagenze gute process y'ino nzu? Cyari kibanza cyanjye niho nari ntuye n'ubundi n'ubusanzwe. Yego. Ariko nari mpatuye mu nyubako itari nziza nyene tajyanye n'igihe. Tajyanye n'igihe. Rero akarere FPR ku rwego rw'akarere dushoje campaign nibo babonye yuko igihangano cyanjye nagitangiye ubuntu kigakora kingatanga umusanzu wo gukorera igihugu kwamamaza muri campaign mu matora. Baraza baransura babonye ahantu ndi babona ntibanyuze nk'umunyamuryango wa FPR utanze indirimbo kubona akayigabira FPR. Baravuga batereka natwe Beata tumukura ahantu hameze gutya tumushyire ahandi hameze gutya twicaye. Baba baguhaye inzu, iyi nzu wayihawe ryari cyangwa bakubwira bati tugiye kukubakira? Ni nyuma ya campaign hashize iminsi. Ni campaign twatoye kuri 15 urabyibuka. Ari kuwa mbere. Yego. Ndumva kundi wa mbere aribwo bahise baza. Yego. Amatora yararangiye kuwa mbere. Kundi wa mbere cyangwa kuwa kabiri gutyo. Ubwo bahise baza kunsura. Baraza baragiye barareba ikibanza ko kingana, bareba tugarukiraho bigenda gute ndahabereka. Baragenda kuwa mbere, kuwa gatanu baratangira baza kumena amabuye n'amatafari batangira kubaka. Bafundi batangiye kuwa gatandatu icyo cyumweru gutangira gukora ibyo bagomba gukora. Batangiye kubaka. Wari uhibereye? Nari mpari. Ure utitafari barishize babanje kubaka iki mbere? Mbere babanje kubaka inzu. Inzu. Babona gukora igipangu nyuma. Yego. Iby'umuryango nibitinda. Ntago bitinda. Yubatswe mu gihe kingana gute? Byatwegeye kingana gute kugira ngo ubu yirimo imeze? Nawe hera ku itariki nka 25 z'ukwezi kwa karindwi. Yego. Nibwo batangiye kumena ibikoresho ariko nuba baragejeje nko mu matariki ya mbere. Ubu ni inzu ikozwa amezi 2 yonyine. Ntago arenga. Inzu bubonye iri hano. N'amarangi asaryo. Cyane. Wumvise umeze ute umaze kuyigeramo imbere? Naya marangi nayabonye ndavuga na ubwo ni Kigali. Yes. Ni muri Nyamiyaga. Aga Kigali nago abanyamuryango ba FPR bari Kigali gusa. Nubwo chairman wacu ashaka ko abanyakigali baba heza gusa cyangwa FPR ashaka ko abanyakigali baba heza gusa. Natwe Nyamiyaga tugomba kuba heza kubera ko igihugu natwe kiratuzi. Rero hano ni Nyamiyaga naga ari Kigali ariko ngibi byiza bya FPR dore uko ikora nuko umuryango wa FPR ukora. Iyo uguhaye uraguhata ntago gusondeka. Isengesho rya mbere rero uraryamye mu nzu bwa mbere isiryo. Cyane nareba hejuru nkabwira Imana ntiwarakoze Mana we wavuze umutima urufite. Nanjye narabivuze ibyo. Yego. Nayizamuriye amaboko nyereza icyubahiro. Ndongera ndavuga nariko Mana urebe uru Rwanda n'abanyarwanda urebe chairman wacu
iki gihugu cyacu n'abayobozi bacyo ndabagutuye. Inzu rero uyimazemo igihe kingana gute uyibamo? Warumbwiye ngo yubatswe amezi 2 gusa, bigaragara ko kabisa ikiri nshya, ni inzu nshyashya. Iyi nzu nyimazemo ejo nzaba nujuje icyumweru, nayigiyemo ku cyumweru nijoro, ejo ku cyumweru nzaba mfunze icyumweru nyibamo. Cyumweru yibamo. Quartier rero ufite inshuti nyinshi muri quartier? Ndazifite. Yego. Babyakiriye bate babonye ubu ngubu? Ari ukuntu kera nkiri umwana etage nzi nibukaga ni kwa Ruwanguro. Abaturanyi bagize bati Beata noneho uwo muntu nagavuga ati ubundi ari ukuntu bavuga ngo hano ni kwa Mutwe, ubu we hari nka leta ya taxi baba bahita gute kwa Beya. Ariko numvise bavuga kwa Betty bamwe, abandi bakavuga ku muhanzi, abenshi bavuga ku muhanzi mbese, abandi bakavuga Betty, abandi bakavuga batagiye kwaza batsinda. Ngibyo nta mazina nkayo akura n'abatsinze byo. Izina ni ryo muntu niko twabaye Inkotanyi nyine Inkotanyi kiri n'umwana wabimbwiye buriya nabikurikiye. Ubwo rero inzu yawe irimo, ngenda shaka nk'umuhanzi burya hivuga abagabo, ariko nawe uradukubitiraho akantu keza n'ubundi kaza abatsinda bagatangije abantu bamenya umuntu turi kumwe. Ubu nta kantu uri guhimbira umuryango wa FPR? Umuryango wa FPR ndi kuyihimba indirimbo yo kubashimira, yishimwe ryo gushimira umuryango n'igihugu muri rusange, chairman wacu. Indirimbo yo ndi kuyihimba ariko ntagira irandika ngo nabwe ntagira arangira, ariko irahari, zasohoka muzayumva. Nuko badushonje duhishiwe. Mushonje muhishiwe rwose. Ese ibundi nanibagiye kukubaza, azabatsinda uyihimba byagenze bite? Byatangiye gute kugira ngo irandirimbo nziza kuri isohoke igihanze tuyumve? Iriya ndirimbo ni ukugira ubuyobozi bwiza. N'ubundi nari nyifite 2017 ntiyageraho iva naho igera, ikorera mu midugudu no mu tugari mu kwamamaza no mu mirenge, igarukiraho matora ararangira. Rero umuyobozi dufite uyu munsi ku rwego rw'umurenge, sifu wacu, nanashimira cyane igihe cyose mpora yaradufashije, arambwira ati igihangano cyawe ni cyiza, kinyuza amatwi, ngomba kugishyigikira. Niba nta bushobozi ufite bwo kukijyana muri studio, njyewe ndagushyira mu modoka yanjye n'abantu bangahe, uze tugende indirimbo muyikoreshe muri studio, ndayishyura, hanyuma igihangano gisohoke gikoze, kizakore muri campaign. Niwe wayishyigikiye, niwe wayijyanye arayikoresha, tujya muri studio aratwishyurira, indirimbo irasohoka. Ngayo nguko ahanzi ko bagira ibintu byinshi. Muterankunga n'uwo urumva n'ubundi n'umuryango mwiza ubarizwamo reganga cyane. Nta kibazo wagira uri mu muryango? Oya ntacyo. Natwe b'imfubyi dufite umuryango reka nyine hako turawufite. Ubwo muragiye mukoze indirimbo mwayikoreye i Kigali? Yego. Muhe studio iri kuri 40, mu producer bita Patrick. Ubwo mwayikoze muri studio 2017 cyangwa nejo? Oya nejo bundi kuri imanda ya 2024. 2017 twayibyinnye mu midugudu gusa irangiriraho ntiyagaragara. Ntago rufite se amakenga ko bari buyiba, ahubwo irandirimbo ko ega nanjye nyumvise bura nubwo nari umuhanzi. Ese hano mu midugudu turi kuyibyina tuvuza akagoma, wowe hagarara i Kigali ukamenya ko turi kubyina zabatsinda. Ariko yiba utayizi. Arabanzi bitwa abatonalite bajya biba, turakorana nawe n'umuhanzi, ariko iyo ndirimbo yumvise ntago yayisiga. Noneho rero wayumvise utayumvise natwara ibyiniraga muri Maguna Rugarama na Kidahwe. Yego. Tukabyina ngo twamamaje ku rwego rw'akarere cyangwa ikagumaho, ariko yibuyukuye nta hasaho ngaho mu midugudu twibyinira, twarangiza tugataha tukarya imyumbati n'ibishyimbo. Wari kuyikura amatora arangiye nayirangirana nayo, yongerera ryamira sinzira. Yego. Bongeye kuvuga amatora ya 2024, indirimbo ndongera ndayibyutsa, tongera nyihereza itorero rirayibyina. Yego. Kitifa yibonera aho ngaho nawe ati rero nkayishyigikira. Yego. Nukuvuga campaign itangira wayiririmbye idakoze muri studio? Yego. Uragiye nka nyuma y'icyumweru ubugiye muri studio? Yego. Urayikoze byagutwaye iminsi ngahe kuyikora se? Muri studio muri coding? Ni umunsi umwe. Amaye
ushobora kuba uri n'umuhanga umunsi umwe ntabwo ngeze nsubirayo. uzi ko ba Bruce Melody nta kintu bakurusha n'ababwiza bariya. ese Bruce Melody mwaravuga bariya n'abanyempano bamaze igihe ntakindusha nabigiraho gusa ariko aricyo bandusha umuziki bawumazemo igihe n'abahanga cyane. Wejo wundi mama Kisuzi kamaze imyaka 2 Zasengera ariko we ari kumwe na Bruce Melody kandi Bruce Melody wabimazemo igihe hari cyamwigiraho hari cyamufasha. Bruce Melody yarutundi turimbo twuzi cyangwa bwiza. Yesu nkundi indirimbo yabo bita Ogera. Ogera. Mana we igiyemo. Ntago nabire kutanyumvishije uburyo ibimeze. Ngo anyeganyeje amajoro, unyeganyeza namanywa. Icyo gihangano cyo iyo niyo cyajyaga muri campaign bazamukaga nanjye nzamukara nawe ngenda gutya nkumva nyine birimo biranyeganyega amajoro akanyeganyega n'amanywa urugamba araruyobora. ufite indirimbo nziza ariko nayo mise nibaza niba hari yindi ndirimbo ugira itaririya ndavuga mu buryo bw'ubwanditsi nk'umuhanzi. Urazifite? Hari yindi yasohotse muri studio cyamaye iri heze ngo nge nyikina kuri televiziyo. Irahari rwose kuri YouTube. Kuri YouTube witwa gute? Andika JDK ukandika mapenzi. Amaye. Ndaza kuyireba nkore na subscribe. Grazie. Ufite gusubscribing urabizi? Bwira abantu ba subscribing kuri channel yawe. Amazina ariho nayo ngayo handitseho JDK. JDK mapenzi. Indirimbo yitwa mapenzi. Nanone arahanditse nanone ngo ni kuri TikTok ahubwo kuri YouTube handitse ubudasa JDK by Beata. By Beata. Yego. Izo ndirimbo nizo ngiye kugenda niyumvira nsubira i Kigali. Na ka TikTok buryo baho. Yitwa ubudasa JDK by Beata. Yego. Jya narabibonaga kuri umuhanga. Ka TikTok ugafunguye ryari? Na cyumweru bibiri bashira. Nta byumweru bibiri. Ashize iminsi 10. Ubu ngubu imbuga nkoranyambaga urazihagurukiye. None. YouTube uriho, TikTok uriho. Nta kintu abantu baza bakubwira. Ndacyari mu hasi cyane ariko nzagerageza. Yego. Mama reka ngushimire twahageze. Ubutaha rero. Ndizera ko nabonye ari inzu nziza. Ufite igikari uri umworozi ubutaha nzaza turya imbuto noneho turabizi ko ari umugisha. Yego n'umugisha ndetse mama nta kintu kiza nakwifuriza nko gukuza abana bawe ukazabashingira. Urakoze nawe Imana guhereza umugisha. Amina. Reka nkwifuriza umunsi mwiza rero gahunda zawe zikomeye. Warumbwiye ngo ugiye kujya mu myitozo. Ngiye kujya gutoza itorero. Ufite abantu bangaye mu itorero? Mfite abantu n'uyu ari muresha gutya. Ufite n'abana? Ufite n'abana bagenda bakura bari mu byiciro hari abaresha gutya hari abageze aha hari abisumbuyeho hari n'ababyeyi abagabo. Ufite nk'abantu bagera muri 50? 60. Ikishije? Muri RDB? Ntabwo riragera muri RDB. Riri mu rwego rw'umurenge rw'akarere bararizi. Yego. Tazagira umuntu twibizina ryitwa gute? Yitwa Indashyikirwa za Nyamiyaga. Niyo wakwitwa Indashyikirwa ntiwakongeraho Nyamiyaga kuko nturi Nyamiyaga. Wakwibizina ariko ntiwakwibana Nyamiyaga. Yego. Mu bukwe mbashaka mwankorera kurangaye. Mu bukwe si Kigali. Yego. Transport yikuremo naboherereza imodoka ikadutwara. Yego. Kwa steri. Waduha 200 ntago tuhenda ntago turagenda. Kandi ngiye gukora ubukwe vuba. Ubukore rero tuza tukubyinire indirimbo ziri z'abageni zibahoza zose tuba tuzifite. Nizo kubifuriza urugo ruhire zose tuba tuzifite. Zo muri Donte zo muvuye gusezerana zose tuba tuzifite amarere byose tuba tuzifite. Uzazana ariko n'abana? Nzabazana rwose bareshya batya. Bazi kwikaraga cyane. Betty ndagushimiye. Ubuzima buzira umuze nicyo nkwifurije. Urakoze nawe bikubera uko. Urakoze cyane. Yego namwe murakoze namwe mugira ibihe byiza. Amahoro y'Imana abane namwe. Amina. Yego. Niwe wayishyigikiye niwe wayijyanye arayikoresha tujya muri studio aratwishyurira ndirimbo irasohoka ngayo nguko. Ahanzi ko bagira ibintu byinshi. Mutera nkunga n'uwo. Urumva n'ubundi
no muryango mwiza ubarizwamo regana cyane nta kibazo wagira uri mu muryango oya ntacyo natwe b'imfubyi dufite umuryango reka nyine hako turawufite ubwo muragiye mukoze indirimbo mwayikoreye i Kigali yego muhe studio iri kuri 40 mu producer bita Patrick ubwo mwayikoze muri studio 2017 cyangwa nejo oya nejo bundi kuri iyi manda ya 2024 2017 twayibyinnye mu midugudu gusirarangira irangiriraho ntiyagaragara ntago rufite se amakenga ko bari buyiba ahubwo ira ndirimbo ko reka nanjye nyumvise bura nubwo nari umuhanzi ese hano mu midugudu turi kwibyina tuvuza akagoma wowe hagarara Kigali ukamenya ko turi kubyina zabatsinda ariko yiba utayizi arabanzi bitwa abatonalite bajya biba turakorana nawe n'umuhanzi ariko iyo ndirimbo yumvise ntabwo yayisiga noneho rero wayumvise utayumvise natwara ibyiniraga muri Maguna Rugarama na Kidahwe tukabyina ngo twamamaje ku rwego rw'akarere cyangwa ikagumaho ariko yibuyukuye nta menshi ashoboka ndumva ari muri 2001 niba atari mu 2001 yadufashe 2020 tujya mu bicu nk'abana twabonye amafaranga Imana yacu irakuze se tuyakorera kandi koko twaranayabonaga twiguje imyenda ya korari twiguje tukweto dusa tuyakura muri abo bageni tubyinira ubwo urakibuka style yari guza ngahe ibintu wari wambaye twabaga twambaye dukweto nyine ari dukweto twari twaradutse tw'utubarirene tw'udukara ukuntu tunyerera tumeze nka ferime utwo dukweto nitwo twambaraga tumeze nka ferime tw'imikara noneho twagiraga akenda k'agakenyero kadoze ukuntu ariko bafungira hano twambara n'udupira tw'imyeru hano inyuma tugakenyera akandi kantu k'umweru kuri wa mwenda w'ubururu hanyuma tukitega utuntu mu mutwe natwo umweru ubwo ni 2001 yego ubu maze imyaka 23 ry'amafaranga cyane ubwo icyo cyo rufite imyaka ingahe kuko urumva nari ndimo nibaza 2001 buturi 2024 nta kibazo ese ubundi iyo witaba yego ufite uburenganzira twagusuye ubu niwe muyobozi wacu ya nakubivanga uri yuhaye telefone ninde ni umwana wanjye wa kabiri beya kiri muto se yego uriya musore turareye eka buri afite imyaka ingahe afite 16 beya ndakwemeye ariko urabona ko Imana igukunda Imana irankunda abana beza abasore iya mfite undi w'imfura yego bafite ingahe cyamaye ari ku ishuri we yiga Rurindo muri interina yiga mu kangahe yarize n'ubundi mekanike automobile yego n'ubundi yagiye gukomerezayo mekanike automobile cyangwa TVET school azahiga umwaka umwe kuko n'ubundi kugira ngo abone impamyabumenyi n'ubundi ni FPR yamujyanye ku ishuri kugira ngo mukuru aho yakoreraga mu igaraje rya yandagaye ukuntu ubona atari sawa ariko akarere kamukuyeho kamujyana mu kigo. Mama reka mve mu bintu by'itorero twigire hari ibintu uvuze numva mise nkorwaho ku mutima. Ni iki kintu umuntu ufite umuryango uri mu muryango wa FPR uyu munsi umbwiye ku mwana wawe ko ubari ku ishuri kubera FPR, ni iki kintu urusha abantu badafite umuryango babarizwamo? Icyo mbarusha ni byinshi. Nje ndataka bati ubaye iki nakwitsamura baturakire. Umwana ntinyamuna ku mwana dorabuze minerivare bati imporeza na babyeyi hano turebe. Umuntu udafite umuryango abariza buzwamo sata cyane. Nawe uzarebe umwana w'imfubyi utagira ababyeyi, ntagire papa ntagire mama. Urebe n'umwana ufite papa afite na mama. Araza akabwira mama ati mama inkweto zacitse. Mama ati uwo mwana wa umuntu ndaguye inkweto. Yajya kuri papa nshaka igikapu bagaye kujyana ku ishuri akayimo. Ese wa mwana w'imfubyi abibwira nde? Birumvikana. Harimo itandukano ufite umuryango n'utawufite baba batandukanye. Wisanze ryari cyangwa se winjiye ryari mu muryango wa FPR? Kuva namenye ubwenge nje namenye ubwenge n'ubundi abona narindi n'ubundi mu itorero nageze mu itorero ry'inkuba za Kigembe mfite imyaka 13 n'ubundi ari tubyina muri FPR turi itorero ry'akarere twese tufana umuryango wa FPR n'ubundi kuva icyo gihe nisanda umunyamuryango wa FPR
nta nubwo wanabimburanye nta nubwo wanabimbuza nta n'ikintu wabumbwira ahubwo nta kintu naza nkubwira nta kintu nazumbwira kuri FPR njye nayo turasiganye dufitanye igihango noneho igihango cyo ibyiza ni byinshi ni byinshi cyane kuvura umwana ubwo no kuvuga ngo ubundi kugira ngo winjire mu muryango wowe ndumva ari njye mukiri mutoya iyi nzu nziza naje tuyiganireho ariko twitangire ugeze mu muryango rero ibikorwa byagiye bizamuka gute kugira ngo uyu munsi wisange mu nzu nziza nk'iyi wahawe n'umuryango wa RPF umuryango nagomye kuwukorera ndahukorera mviriye iwacu ngeza inanga nshatse n'ubundi nsanga nta torero ntakiri ko bavuga bati nyamuneka ejo n'umunsi wa kangahe n'umunsi wo kwibohora turabigenza gute muze abaturage mujye hariya mwitoze ibirori tuzakora ibirori nkahita ngenda akaba ari njyewe wa mbere ubaho simorare nkahita abaturage b'imidugudu ibiri bakabahuza tukaririmba tukabyina hakorera umuryango bakavuga ati ejo n'umunsi w'intwari cyangwa w'ingabo zizirizwa hana Nyamiyaga yose nkavuga nti twagiye abaturage nkagenda ndi hose murare nkorera umuryango ntizigama nkorera umuryango ntitaye ngo igihembo cyangwa inyungu niyi kuvuga ni umusanzu ku gihugu cyanjye tugende dukorera iki gihugu rero kuvuga ngo natangiye ryari kubona inyungu ibihembo ku muryango ntabwo nawukoreraga ngamije ibihembo umuryango wanjye n'igihugu cyanjye muri rusange gusa byabaye ngombwa ko ubu ngubu bwo ahari biba akarusho cyangwa ari igihe cyari kigeze ngo igihugu nanjye kinyibuke kuko igihe cyose ubiba urabiba iyo ubiba ibyiza usarura ibyiza ibibi usarura ibibi ubwo rero igihe cyose nabibiye umusaruro wanjye nibwo ni igihe cyari kigeze ngo abari bwuboneka birumvikana ariko mbere y'uko iyi nziza warumbwiye ko n'ubundi watangiye uri umwana ibikorwa byiza uri mu muryango ubu umaze gutora kangahe tora nyakubahwa mukuru w'igihugu Paul Kagame gutora kane inshuro enye ndakwemeye iwacu natoye kabiri ahangaha mpageze ntoye kabiri yego ubwo ni 2 3 2 karindwi 2014 hari 2017 n'ubu ngubu inshuro enye baraza kudukosora ndi kumva agiye maze gutora kabiri hari na nyiri muto icyo gihe ni kane ariko umuntu akubonyera abona uratemba itoto ntabwo wamenye ko watoye izo cyuzuzo naratoye ngewe biragaragaza ko ukiri mutoya yego birashoboka ariko nasi itoto urikuraye ni kuba mu muryango gusa cyangwa uniyitaho mu muryango nyine no kwiyitaho none so kwiyita Kasper kandi rero umwana ndacuze kera umwana afite 12 iyo rero ugize umwana 12 warishubire yicura afite 12 cyamaye none se ubigenza uteze erega uyu munsi impamvu twakugendereye no kureba n'uburyo wakwigisha abandi ba mama batiyitaho ese ujye ukora Kasper sport ndayikora urayikora no kubyina bura ni sport rubizi no kubyina ni sport n'abana hano hari jemba bwira musa n'umukozi dusimbuke tugataruka niyo mpamvu gitemba ito ndazikora cyane umutware we ntajya bikubwira ko kiri mutoya rwose ntabwo amenye ko ufite abana bangana gutyo nawe ntiyabura kubivuga twari tukiri ku byiza by'umuryango rero ubwo uragiye nyine ugumye kubaho simora ugashyushya abantu ariko challenge wahuraga nazo babantu bakuganirizaga bakakubwira ati reka urabizi ko ibicantege bitabura mu buzima ntago byabura yego ariko uracyabyubuka ni nacyo cyane ushyaka n'umwete n'umuhate wo kuvuga ngo nshaka itorero rihoraho kugira ngo nabura haze abakunzi ababishaka babikore kinyamwuga noneho bibarimo atari kuvuga ngo nuko leta yavuze gutya atari kuvuga ngo nuko bavuze ngo mukore ibi oya babikore babikunze babikore kinyamwuga bumve ko ari akazi kabo niba abaturage batabonetse ni haza abaturage 20 wenda tuvuge tugiye kwizihiza umunsi wo kwibohora ku kibuga ku mashuri Nyamiyaga rona harimo urugendo abaturage bazasigara bahinga ni mwihinga reka singiye kwihingira wenda haza abaturage 30 hakubitaho n'itorero 60 nibahamagara kidahwe babaturage n'itorero nibivanga bizagaragaza umusaruro niyo mpamvu nahise nshaka itorero rihoraho kugira ngo nibura urwo rucantege rube rukeya ahubwo twe dukore nkabikorera